Are you surprised? No! Nzi neza ko atari ubwa mbere waba ugeze hano kuri Mateka TV. Ikindi, nizeye yuko ukunda ibiganiro byacu hano kuri Mateka TV. Ahangaha ni urubuga rubagezaho politics, rukabagezaho amakuru agiye atandukanye, yaba ku byabaye hirya no hino, bimwe bita byacitse byacitse, ndetse tugakomeza tugenda tugera no mu bihugu bigiye bitandukanye. Twari twibanda cyane cyane kuri East Africa mu minsi ishize, ndetse tuvuga no ku bijyanye n'imikino. Gusa kuri uyu munsi twaguye ibintu, tugiye kujya dukorana na Amerika. Ubu ngubu mugiye kujya mwumva amakuru ajyanye n'ibiri muri Amerika indani, yaba kubimukira ndetse n'abatarabimukira. Tuzajya tuvuga ku baperezida, ku bijyanye na guverinoma, ndetse tuzajya tuvuga no ku bijyanye n'imikino yo muri Amerika. Tuzajya tureba ngo ni gute ibintu byose byo muri Amerika bikorwa, ese bitangirira he, bikarangirira he? Tuzareba no ku mateka nk'ukuntu yatangiye, ndetse turaza kureba n'ukuntu Amerika yafunzwe, ese abantu babayo baturutse he? Cyane ko Amerika ifite amateka yihariye kurusha ibindi bihugu. Muyibona iflyinga muri colors, imeze neza, igaragara, ariko ntimuzi ngo ni ibiki bihishemo indani. Ntabwo muzi ngo ese ni ibiki biba indani muri Amerika, ese kugira ngo ibe imeze gutya byahereye hehe? Ni nkamwe ubona umuhanzi yarabaye umusitari, ukabona ndetse n'umuturage yarabaye umukire, ariko ntusobanukirwe ngo uwo mukire nyamara byaturutse hehe, struggle yanyuzemo ni izihe? Izo struggle ndetse n'izo nzira Amerika yaciyemo kugira ngo muri aka kanya abe ari igihugu cya mbere, ndetse n'abakirimo babe ari bo bakire ba mbere kuri iyi si, nibyo turaza kugenda dukurikirana gatanu ku kandi, umunsi ku munsi, paka tumenye Amerika neza. Nyuma ya Amerika tuzaza kugenda duhitamo n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye nka Qatar, ndetse n'ibindi bihugu bikize ku isi, ndetse n'ibihugu bifite tekinoloji zidasanzwe ku isi, kugira ngo tubashe gusobanukirwa iyi si turimo. Understand the world of now. Nje ni Rukundo Alex Mateka, tubana gatanu ku kandi, umunsi ku munsi, mbagezaho ibigezweho umunsi, ibishya ndetse n'ibishaje, kugira ngo tubashe gukomeza dusobanukirwa ngo tubayeho mu yihe si. Ciao ciao, reka duhurire mu kiganiro cya mbere ndaza gukora ku mugoroba. Aha ni kuri Mateka TV. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo utazagira ikiganiro na kimwe cyakozwe n'Amateka ucikwa. Thank you so much.